ni fadese ikomeje gutitiza intare za sarambwe muri Repubulika Demokarasi ya Kongo muri operasiyo zikomeye cyane zongeye kumvikana aho ni mugunga mu birometero bike ujya Goma ndetse n'indi operasiyo ikomeye cyane yakozwe n'ingabo z'Abarundi aho ni Minova havuga ubwinshi bw'abasirikare b'Abarundi barimo gukora ibintu bisa neza cyane kubigendanye n'urugamba kugeza ubu intare za sarambwe bavuga neza ko uzishe mu myobo zanze kuvayo abandi bagakwira imishwaro mu buryo bukomeye cyane ni operasiyo z'ingenzi turaza kubagezaho imwe ku yindi uko byifashe si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande igisirikare cya UPDF gifite ubwoba bukomeye cyane nyuma yo gusabwa ibisobanuro bikomeye na eta majoro y'igisirikare cy'ingabo za FARDC iyo byose bibaye ku yihe mpamvu ni ukubera iki indege yiriho ibirango bya gisirikare hano muri Repubulika Demokarasi ya Kongo yaguye muri ubu butaka byabaye kuri iyo mpamvu barimo kubazwa ibibazo bikomeye cyane bigendanye n'ubutasi turaje tubirebere hamwe si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande Tshisekedi yariye karungu kugeza ku rwego rwa nyuma munabwo ashaka akamenyero k'intare za sarambwe ayobo yise M23 bakomeje kwanduza izina rye umunsi ku munsi isa ku isa n'umunota ku munota bagatangaza iby'inkuru zitarimamo zuzuyemo ibinyoma byinshi cyane ibyo babyise lobbying yo ku rwego rwo hejuru irimo kugirwamo uruhare n'ibihugu bikomeye cyane ibyo byose turaje tugaruke kuri liste ikomeye komeje kwikoma mu buryo bukomeye cyane ese imyanzuro ya Tshisekedi iraza gucura iki nyuma yuko byemejwe neza ko igihe kigeze kugira ngo ashoze umuriro ku gihugu kiri mu Rwanda ikomeje kubongamira umutekano wo mu burasirazuba wo ku butaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo tugwa ikaze mwese muherereye hose kuri page mwese nimuze tuyihurire hamwe byose bikubiye hamwe mu mutekano politike na diplomasi nimwibagirwe gukanda subscribe ni munsi gato y'video tujye tubana mu nkuru z'ingenzi kandi zigezweho umutekano politike na diplomasi ku rwego mpuzamahanga nibyo koko igisirikare cya FARDC gikomeje gutigisa bikomeye cyane mu 2023 mu bikorwa bya gisirikare ingabo za FARDC ziri hejuru cyane kugeza ku rwego abasirikare M23 batarimo kuyumvisha neza mu murongo uri paralelo infiltration aho naho bise mugunga ngo ingabo za ntare za sarambwe ngo zirekirireje neza ziteguye ngo kwataka ndetse ngo za advancing zijya mbere zikerekeza mu mujyi mukuru wa Goma ariko ngo batunguwe no kugotwa bitunguranye cyane n'abasirikare ba FARDC ubundi babamisha amatunda ivumbi riratumbuka umuriro uraka bamwe batangira kurengera mu myobo FARDC yakomeje gushinga kw'inyuma irongera ibanagamo ibisasu ikoresheje imbunda za mota BM hafi aho ubundi ngo M23 basiga ubuzima ndetse ngo miyati ni nyinshi cyane nyuma y'igitero hagaragaye ibimodoka binini by'amafuso byikoreye imirambo yerekezwa neza neza aho bita nibwiramana aho hose ntiwakomeje kuba marimbi yaba M23 bakomeje kugwa ku mirongo imbere ku rugamba nibashake bayamanike ngo FARDC ibyirimo gukora nk'abantu mwe ngo biteye ubwoba kugeza ku rwego rwa nyuma operasiyo zirimo kugaragaramo ibintu biteye ubwoba cyane birimo gukoreshwamo haba n'ibikoresho bya gakondo bivugwa neza ko ari abanyarushoka ba FARDC n'abacencuro bakomeje kuba bahabya cyane M23 si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande Minova ingabo z'Abarundi naho zakoze agashya mw'abantu mwe aho zishe abasirikare barindwi muri raporo zagaragaje ba M23 muri mu gihe M23 gariyo yirahuriyeho umuriro mu buryo bukomeye cyane ngikataka yewe ngo yabaye nkaho ikojeje agati mu nozi ubundi nginozi zirabatondagira ivumbi riratumuka izo nozi nabo bari mu kugereranya nk'ingabo z'Abarundi uziri ariyo ari nyinshi aha ni muri Minova bona nubwo zari ziteguye neza iby'ibitero ariko imbunda bazi ko kinze
umuriro wabatsa ku gisirikare cya M23 babura ayo bacira nayo bamira yewe abandi ngo barengera mu myobo dore ko ngo bazicukuye ku bwinshi aha mu butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ngariko ugize umwaku ngo bakamukubitirayo igikompora ndetse ngo bushuhe bukamwicirayo ibyo byose bikomeje kumvikana ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo si ibyo gusa ariko nanone ko none ruhande reka twerekeze muri presidence kwa Félix Antoine Tshisekedi komeje gushinjwa bikomeye cyane ndetse bikagarukwaho mu bitangazamakuru bikomeye ngo ntabwo ashoboye ndetse ngo nanubwo ashobotse ingabo zeho ngo nakara hakajya he ibyo byose komeje kumvikana birumvikana ko birimo kumvikana mu bitangazamakuru bishyigikiye 5/5 mu rwe M23 ngo byuzuyemo propaganda zo ku rwego ruhanitse gaho bitirira Félix Antoine Tshisekedi ikitso ndetse ngo unabwa ashaka abaturage bamwe niwe urimo gucama ibice bibiri ngabishaka gahubwo bakamwepressiona ibyo bise pressure ngo aganire no murwe M23 ikosa rimwe gusa yakora yo kuganira no murwe M23 ngo ni nko kwemera kumanika ko yananiwe ndetse yatsinzwe ibyo byose ngo nibyo bamuziza ku rundi ruhande ibyo byose ngo nibyo bigamijwe aho muri presidence ya Félix Antoine Tshisekedi ngo hakozwe ibishoboka byose ngariko yakomeje kwinangira gukomeye cyane aho ngo batangiye kumugarukaho bamwitsaho ibitangazamakuru bikomeje kugenda bibigenda bimukubita ikintu cyiswe inkota mu mutima ariko ngo akihagararaho nk'umuntu w'umugabo yewe akomeje kuvuga atanzitse yewe nta nubwo bafite ko igihe kisaba kimwe gusa ubundi agatunguza ibisasu Repubulika y'u Rwanda ikomeje kuhungabanya umutekano w'abanyekongo bari bari mu mahoro ariko bikaza kuvumburwa neza ko ufatanya byeruye n'igisirikare cya M23 muri raporo yashyizwe hanze n'umuryango w'abibumbye bigaragaza neza ko abasirikare nibura barenga 400,000 berekezwa muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo banyuze muri teritwari ya Rucuro ibyo byose muri raporo yarabigaragaje ariko nanone bunanduru ivugirwa ubusa ngo ni ibyanyabyo n'iby'imikino gahubwo mu mugomba abanyekongo gukanguka mu buryo bukomeye yewe mu gatangira ngamakuru ku gihe nk'uko amategeko yasohotse muri eta majoro agatangarizwa abayobozi ba gurupuma ndetse n'abayobozi ba teritwari yagiye bitangaza ku bigendanye no gutsinsura Burundi no kumaraho abarwanyi ba M23 si ibyo gusa ariko none ku rundi ruhande imyiteguro yo iri Kinshasa iteye ubwoba mw'abantu mwe nyuma yuko ngahahuriye ikintu cyiswe abasoda be baturutse impande zose ibihugu bigera hafi nk'icyenda Chad, Malawi ndetse muri Tanzania akaza na mu gihugu cy'u Burundi n'ahandi bivugwa neza ko barimo kurwana ndetse ngo batari batangira neza ibikorwa bya gisirikare na operasiyo za gisirikare ngo bahangane n'ibyeruye n'umutwe M23 ukubera ko bakomeje kubyitondesha mu buryo bukomeye cyane bari kuguhubuka kwa M23 ngo no gufata ibice nk'ibyo byose birimo kurakaza bikomeye cyane eta majoro y'igisirikare ushobora guhita ibashumuriza abo basirikare ubundi ngo zikabarya n'iby'imikino indavuga imbunda ngo bazitunga ku mitwe yabo bagashirira gushyira nk'uko bakomeje kugenda bitangaza iyo nambara nk'ishobora kuzafata indi ntera ikerekeza no mu karere nyuma ya cya kinyamanswa ngo kiri kiri kwaka murizo w'inyuma yewe ibintu byarakaze cyane woho kinjiriye mu butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ngo kikajojo bya abaturage ndetse ngo kigarwika henshi ngo iki kinyamanswa cyarakase ngo cyerekeza mu gihugu cy'u Rwanda ndetse ngo cyerekeza no mu gihugu cya Uganda barabigereranya bikomeye cyane n'intambara irimo kuba mu butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo gisafata inera gakora icyo bise expansion ikerekeza no mu bindi bice bigize Afrika
ibyo byose bikagaragara mu nkuru zikomeye zikubiye mu mutekano politike. Nimwibagirwe gukora